mwaye kaze nanone kuri Bansite Life TV. Uyu ni wa mwanya mwiza mumenyereye tubageza ibiganiro bitandukanye. Kumwe nanjye dohote uwimuhwe. Ngira nti gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byigisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima mwese ukuntu mukomeza kubana natwe n'ukuntu mudushyigikira. Reka twirebere ikindi kigisho gikomeye. Iyo umugore avuye mu rugo akarekura umugabo yakundaga, biba bishatse guhamura iki? Abantu benshi aho bava bakagira usanga bagira ikibazo ngo umugore yavuye mu rugo. Ese koko ikibazo ni ukuva mu rugo cyangwa ikibazo ni icyatumye ava mu rugo? Iyo urebye muri psychology cyangwa muri psychology y'abagore, abagore bakoreshwa n'amarangamutima. Nta mugore ubasha gusanga umugabo adakunda. Akenshi abagore muri rusange basanga abagabo bakunda. Nubwo ntabyera ngo de hari abasanga abagabo badakunda kugira ngo bazafashe abo bakunda. Cyo kintu mu gisirikane, hari umugore ushobora gushaka umugabo adakunda, aribwo buryo kibumwe bushoboka kugira ngo afashe umugabo akunda. Ikizabigaragaza nuko azajya cinyuma umugabo yashatse amafaranga, imitungo yakayifata akayishyira wa wundi akunda yasize inyuma, kandi babyumvikanaho. Ariko umugore ugiye kubaka agenda, iyo agiye afite urukundo akunda uwo mugabo ntago abihisha, aba afite amarangamutima yuzuye ijana ku ijana. Rero nubona umugore yagiye akunda umugabo rwose n'umugabo abizi abyiyumvamo ko umugore amukunda, igihe kikagera umugore agasohoka mu nzu, wowe mugabo nkurikiye, menya neza yuko 99% ku ijana wabigizemo uruhare. Ariko umugore wagushatse atagukunda, akagushaka kugira ngo afashe umugabo yakundaga, we nta nubwo azatinda muri urwo rugo. Kubera yuko cyamuzanye ni ukugira ngo ahabone ubushobozi ajye gufasha umugabo akunda. Ikizabikubwira nuko azamara ukwezi kumwe abiri atatu agahita ashaka agatanya, kuko niba mwavanze imitungo niyo yakurikiye aje kuyifata kugira ngo ayishyire uwakunda. Ariko iyo wavanye n'umugore mukabana imyaka 5, 6, 7 nuko yaje gukunda. Rero nibihinduka ukabona umugore aragiye mugabo, tekereza ni wowe ufite ikibazo. Niyo mpamvu rero nshuti zanjye kwirinda biruta kwivuza. Abakobwa mushaka, abagore mushaka uyu munsi, bakobwa mushaka uyu munsi, bagabo mushaka uyu munsi, basore mushaka uyu munsi, iki kintu mujya agaciro. Niba umugore avuye mu rugo yaraje gukunda, nawe ubizi ko yagukundaga, ukabona igihe kirageza afashe utwangushye twe aragiye, cyambere abanza kuguteguza. Azabivuga ubigira ibikino, arabikubwira ati nzagenda. Rero abasha kubikubwira akagenda nyuma y'imyaka 10 cyangwa se 15 ariko aba yarabiguteguje, kandi abiguteguza kuko imyitwarire ufite itamubereye, itamunogeye, ko wica amarangamutima ye buri munsi, ibyo umukorera buri munsi bitamunyuze, bitamunogeye, bituma ahorana umutwe, ahorana uburibwe, ahorana amarira, ahorana amaganya, amarangamutima ye ukayica, abanza abiguteguza. Rero nubona yaraguteguje bikaba, ukaba naragiye, ntabwo abagiye kubera yuko akwanze, ntabwo abagiye kubera yuko rwose akurambiwe, ahubwo abarambiwe ibyo bintu ukora. Noneho abagira ngo aguha akanya witekerezeho, nawe ajye gufata akanya rebe niba koko ubwo buribwe, uwo mubabaro, nayo marira, nayo maganya byica umutima wiwe azabishobora kubigumamo. Rero iyo aguhaye akanya ngo witekerezeho nk'umugabo, ikindi barimo gutanga umugabo ku bazengurutse urugo rwanyu, ku batuye isi, yuko ari wowe ufite ikibazo. Ikizagaragaza yuko rero ufite ikibazo, iyo utamukunda nta nubwo umukurikira, ariko iyo umukunda ukabona ko ari ikibazo koko gikomeye, hari uburyo kiwitwaramo, uramukurikira, uragenda ukamusaba imbabazi, ukamwinginga. Ariko iyo wamusabye imbabazi
ukaba wararenze iby'imbabazi nago ushaka kumukurikira kuko urukundo nago umufitiye ariko uyu mukunda koko nta na rimwe byo kubwira ngo ubireke utanane unanirwa kubireka yari amahane yari bitutsi agasuzugura umusuzugura iyo utabiretse bikakumukomeretsa impamvu agiye abagiye kugira ngo abashe gukira umugabo ukunda umugore by'ukuri nongere mbisubiremo ntabwo azatuma umugore amaranga mutima ye apfa nta nubwo azakora ku mubiri we niyo mpamvu rero iyo umugabo yakundaga uwo mugore by'ukuri aramushakashaka aramukurikira ariko urukundo rudahari ni nkaha abavuze ngo ndagukize rero uba weretse isi nyine yuko nta rukundo wari ufite uzatinya umugabo umugore agenda agatuza agasigara wenyine akayinjira mu buriri akaryama wenyine agatuza rero ni urukundo ruba rudahari kandi rero buryo urukundo rudahari nta n'urugo rugomba kuba ruhari nyine umugore rero iyo yagiye abagira ngo nibura ubashe gutekereza ukurwe wakayunguruzo kujisho kubera ko akenshi iyo umuntu afite ibintu runaka amaso ye arahuma ahubwo iyo bintu bigiye amaso abasha guhumuka agakanguka iyo usinzi urakanguka rero iyo umugore agiye ntumukurikire icyo bishatse kugaragariza kuri we nuko nta n'urukundo wigeze umugirira nawe rero ntabwo akumbura kugaruka inyuma ni nayo mpamvu muzabicunge umugore wavuye mu rugo amaranga mutima yarapfuye umutima warabayibuye ni gake yasubira inyuma nubwo yaba agiye mu bibazo bimeze gute akenshi aragenda akabona ibibazo agiyemo byoroshye kurenza ibibazo yabanagamo n'uwo mugabo mwitonderere ibintu niba rero umugore agiye ntibigire ikintu bikubwira ubwo rero bishatse kuvuga yuko nyine urabishimangiye yuko nta rukundo umufitiye umugabo yafite urukundo koko hari umucyo bimuha bigatuma rwose aca bugufi akavuga tuko biri kose ndashaka kubaka reka umugore muzane urugo n'umugabo n'umutwe w'urugo umugore n'umutima w'urugo rero umutima iyo wawishe biragoye ko n'umutwe usigara ukora wenyine ntabwo bikunda rero nubona urugo rwasenyutse wowe nshuti mukundwa ukurikiye burundu uzabibaze umugabo afite ubwenge bwo gutuma urugo rubaho cyangwa se rutabaho iyo ari umugabo yashakanye n'umugore wamukundaga umugore ugukunda kunamba witeka kugeza igihe umuhaye imbaraga ukamusunikiriza kugira ngo akuveho ni nako binameze umugabo washatse umugore amukunda by'ukuri amwizirikaho mpaka kugeza igihe umugore amusunikirije kugira ngo amurekure icyo kintu mubashe kugira agaciro rero umugore ata urugo akagenda kwe ni utekereza ibintu byose niwe master planner y'urugo ni nawe uba wagiye kuzana umugore ntabwo bavuga ko umugore yasanye umugabo niwe uzana umugore rero nubona uzanye umugore n'ibikunde ni wowe wa mbere watsinzwe urugo rushaka kudakunda kuko wazanye umugore mutari mujyanye hari ibintu byinshi mu byo maze iminsi ndimo kuvuga wirengagije aho umugore ashobora kukunanira akakunaniza urugo rukarangira noneho mu gihe uzanye noneho n'umugore rwose waje abirimo neza nagukunda urugo rubasha kurangira ubigizemo uruhare kuko wamuhatirije kugira ngo arurekure rero ni ngombwa yuko mwiga ibi bintu basore bagabo mwubatse nugira umugisha ukabona uzanye umugore ufite amarangamutima ni umugore utazakuba w'iteka ryose kugeza igihe uzamuhatiriza kugira ngo agende nuza n'umugabo utagufite amarangamutima wowe nta nubwo azamara kabiri azamara ukwezi kumwe abiri atatu akwiyenzeho ubundi mujye muri gatanya kuko nakugora we ntabwo uzihangana abagore bagira impano yo kwihangana mu buzima ariko abagabo ntabwo bagira impano yo kwihangana muri rusange abagabo ni abantu badakoreshwa n'amarangamutima bakoreshwa na logike mu mutwe ubwenge nibwo bubayobora naho abagore rero bo kenshi ntabwo bakoresha ubwenge akoresha iki amarangamutima ariko aho ibintu bigiye bigenda umuntu noneho muri rusange ibintu byinshi umuntu arabyiga ukiga ko no gukoreshwa n'amarangamutima menshi
wanyuze mu bintu byakwangirije amarangamutima noneho ukiga ibintu byatuma noneho amarangamutima yawe agaruka ari ukigisha kiga noneho no gukoresha ubwenge nkuko abagabo bakoresha ubwenge rero nshuti zanjye kwindabirita kwivuza uramenye utazabona umugore yagusize uvuga ngo umugore arakunaniye ni wewe wananiwe icyambe wananiwe kumuyobora cyangwa se wananiwe kumurambagiza cyangwa se mo kimwe wamunanije ni uko nguko urugo rusambuka nshuti zanjye kwindabiruta kwivuza ese hari ikintu ushobora kwambwira byo ntavuze nakiye muri comments niyo mushya kwica no kula like no subscribe cyangwa sabone kandi ukomeze gusangiza ibyigisho nshuti n'abavandimwe igice cyo kubana namwe kumwe na idokote uwe muwe naho ubutaha muri video ikurikira bye bye.